Murumve twana twanjye n'abaraza urukundo, murarugire intego mwese aho mujya hose, babe umutako mwiza w'urubarangarama ntwari n'indindoro. Uzabona ibibagora bishaka gutambamira urwo rukundo, murabe maso hatagira umwanzu bacamo icyanzu. Murakomeze mutwaze, ntabwo nzabahana, nzahorana namwe simbura ibibarwanya. Wa mwanzi w'icyatwa ujye ubakurura mu cyaha, bitijanja mwimure mureba. Mure naratsinze n'imikurukundo, ntiyagira ikibaka. Bavandimwe inshuti z'Imana n'abayo bose, nongeye kubaramutsa kandi mbifuriza amahoro y'Imana. Ndaje ngo tuganire ku rugo n'umuryango mu mugambi w'Imana. Mbasanze rero nzi neza ko muri umuryango ugamije kugwiza amizero mu ngo no mu mitima y'abantu, kandi mwihereyeho, dore ko ntawe utanga ibyo adafite. Kandi ayo mizero atangwa n'Imana ubwayo yifuje yuko twayifasha. Imana itibuzemo imbaraga, yifuje gufashwa natwe abantu. Ayo mizero tuyigwizamo tubiba, tuyabiba rero, tubagara, tukanayabagurura ngo tubone umusaruro dusangize abandi. Turaganira ku rugo n'umuryango mu mugambi w'Imana. Byumvikane neza ko ari mu mugambi w'Imana, kuko hari n'indi migambi icurirwa urugo, indi migambi icurirwa umuryango ku nyungu zizwi gusa na bamwe cyangwa bene gucura iyo migambi, kenshi zitari n'inyungu nziza kuri twese. Iyo usomye ibitangazamakuru ukanasura imbuga n'ibiganiro binyuzwaho, hari aho usanga abo dusangiye ishyaka ryo kurwana ku muryango uko Imana yawifuje. Ariko hari n'aho usanga indangagaciro zagombye gutegura kubaka urugo ruhire zivangirwa mu mayeri menshi, iyo zitateshejwe agaciro twitwaje ngo ni ukugendana n'ibigezweho. Imigambi y'abantu irakuka, ntabwo ari akabande, ariko umugambi w'Imana wo ntabwo ukuka. Ni nayo mpamvu ushobora kubakiraho bigakomera. Ingo zubakiwe ku mugambi w'abantu akenshi usanga byarakozwe mu bikino, n'ubundi bigasenyuka ari ibikino, cyane cyane muri ibi bihe tuvuga umuco heze umuco w'agateganyo, byose bigahora ari mu gateganyo, nta gufata icyemezo ngo ugire uti dore icyerekezo mfashe cyanjye ni iki, la culture du provisoire cyangwa se
aho ibintu byose biregetse nta na kimwe gifashe wakubakiraho la culture relativiste gukomera rero ku rugo ntabwo bivuga kudahura n'imihengeri ahubwo kuwizera imana nyabyo akarangwa no kwihangana yiringiye ku imana itazamutererana mu bigeragezo niho umugambi w'imana wigaragariza by'agatangaza ingero ni nyinshi muri bibiliya ntagatifu ariko zose turabizi neza n'urwa Yesu Kristo umucunguzi wacu we wahaye isi ubugingo bushya ariko tubikesheje iki ibabara n'urupfu rwe ntitubice ku ruhande utiyushya kuya nta cyiza wageraho ingoma y'ijuru ni ukuyiharanira ni umubano mu bantu kuharanira gukurikiza umugambi w'imana koko rukabubamo ijambo rya nyuma n'iry'imana kandi cy'imana ivuga si uguhera nawe rero ntushobora gukora igikorwa cyiza cyubaka urugo utagize icyo wigoma ndizera neza ko ari nayo mpamvu famille Esperance yihaye umugambi wo kurengera cyangwa gushyigikira urugo uko Imana yarwifuje maze natwe tugahera ku zacu erega bavandimwe mumenye ko muri uwo musubiza icyifuzo cya Kiliziya cy'uko nta kenura gushyura ishyashya gishobora kubaho hatabaho igikorwa kigaragara cyo gufasha urugo n'umuryango ubwo ndavuga uko sinode yo mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri yabivuze Papa Francisco we arerura akagira ati niba twifuza isi nziza nidufashe ingo gushinga si nous voulons un avenir lumineux et dans les familles le bien de la famille est déterminant pour l'avenir du monde et de l'Église. Woni Papa Francisco muri rwa rwandiko yaduhaye kandi tuzirikana by'umwihariko uyu mwaka wose Amoris Laetitia urukundo ibyishimo by'urukundo cyangwa se urukundo mu byishimo icyiza rero umuntu yaharanira agirira umuryango wose kandi wese kirafasha isi yacu na Kiliziya gutera imbere the welfare of the family is decisive for the future of the world and that of the church Amoris Laetitia ingingo ya 31 erega ubwo narindimo nkora navuga iri muriro ingingo rero nyamukuru y'ikiganiro urugo n'umuryango ni ingabire y'Imana nizere ko twese twumvikana muranyumva neza alo turakumva turakumva urakoze cyane ingingo nyamukuru rero urugo n'umuryango ni ingabire y'Imana mu mateka y'ubuhanzi mu mateka y'abahanzi ntaho nari numva izina ry'umuntu waba yarahanze urugo n'umwaka yaba yarabitangarijeho abandi wazamenya uwo muntu niba yarabayeho yazanye urwara maze nkamwisabira kunagura dore ko muri iki gihe ingo n'umuryango bikeneye kunagurwa nta ruganda rwaba rwaracuze urukundo rugakora umubano uhuza umugabo n'umugore bakaba umubiri umwe uzamenya urwo ruganda azaturangire maze turamire ingo zananiwe kwakira cyangwa se kuvugururwa n'urw'Imana isumba byose
niyo ubwayo ni Imana ubwayo yaremye urukundo twisanzemo uko twarwikuzamo nabyo twabyisanzemo ni nako turushaho rero kuyimenya uko tugenda dukura mu rukundo nyarwo niko tugenda turushaho kuyimenya no kubana nayo nabayo bose niyo rero yatwihereye gushingirwa na mbere yuko uko gushingirwa guhinduka isakramenti turabibona mu gitabo cy'intangiriro gushingirwa yaremye umugabo n'umugore abashyira hamwe iryo ishyingirwa ryahindutse isakramenti nyuma mu isezerano rishya niyo rero yaremye urugo niyo yaremye umuryango nk'impano ikomeye yihereye isi yacu nuko ko tubisoma mu gitabo cy'intangiriro umutwe wa kabiri umurongo wa 18 nuko Uhoraho Imana aravuga ati si byiza ko umuntu aba wenyine reka muremere umufasha umukwiriye intangiriro umutwe wa kabiri umurongo wa 18 ariko na mbere byari byarateguwe mu gitabo cy'intangiriro umutwe wa mbere umurongo wa 27 nuko Imana irema muntu mu ishusho ryayo imurema mu ishusho ry'Imana ibarema ari umugabo n'umugore mu byaremwe byose Imana yahaye muntu ngo abitegeke mbese ngo abigire ibye mu bubasha hawe n'Imana akabiragira ziyuko hari uwabimuhaye hari uwabimuragije yarabimuhaye ngo bimufashe bikagaragazwa rero nuko ari we ubyita amazina ariko muri ibyo byose byaremwe nta na kimwe muri ibyo biremwa cyashoboraga gusabana n'uwo muntu ngo kimumare irungu ntacyo uwashaka yavuga ko iremwa rya muntu ryashojwe igihe habayeho umugabo n'umugore mu bwuzuzanye bw'umutima n'umubiri ibi ndabisubiramo ni ingenzi iremwa ryashojwe igihe habayeho umugabo n'umugore mu bwuzuzanye bw'umutima n'umubiri igihe Imana isohoje icyifuzo cyayo iti si byiza ko umuntu aba wenyine reka muremere umufasha umukwiriye mu isi ya none kwiyemera no kwemeza abandi ko twihagije ari nabyo bidushora mu kuba abanyamwigendaho ntitwiyibagize ko ubwo bwuzuzanye mugabo n'umugore byanditse muri kamere yacu twese mu iremwa ry'isi Imana yaremye umuryango Imana yaremye urugo kugira ngo hatagira ubaho wenyine umugabo n'umugore n'abana nawe utura isi atabanje guca mu rugo n'abandi bavuga ngo batwitirwa mu birahure nabo uko byagenda kose bashaka intanga ngabo bagashaka intanga ngore kandi umuntu agashyira akagira aho abarizwa mu rugo umwihariko rero bene muntu tunafite nuko buri wese mu bagize umuryango yaremanywe isura yaremanywe ishusho y'Imana kandi Imana ni urukundo waremanywe urukundo waremewe mu rukundo uremerwa urukundo iyo Mana y'urukundo ibaruwa ya mbere ya Mutagatifu Yohani Ntumwa mutwe wa 4
umurongo wa munani imana n'urukundo nubwo turi muri kamere muntu idashoboye byose dufite umuhamagaro ndavuga umuntu mu bitsina byombi ari umugabo ari umugore dufite umuhamagaro umuhamagaro wo gukunda imana n'abayobozi no kwitagatifuriza muri uwo muhamagaro tubivuge kandi tubisubiremo bavandimwe nk'uko papa Yohani Paulo kabiri abivuga urukundo nirwo muhamagaro karemano urukundo niwo muhamagaro karemano w'umuntu uwariwe wese uko tubisanga mu rwandiko rwe familiaris consortio urukundo ni umuhamagaro karemano ku muntu uwariwe wese uyu muhamagaro rero karemano vocation fondamentale et innée de tout être humain buri wese awisangamo akawikuzamo agafata icyemezo cyo kugendana n'Imana muri uwo muhamagaro akawitagatifurizamo urukundo uko tubizi kandi Kiliziya iranabitwigisha umuntu agizwe n'umubiri na roho bitandukana gusa umuntu apfuye ntabwo rero turi roho nsa nta nubwo turi ikibiri gisa ahubwo turi roho n'umubiri roho idapfa roho ihora biteka n'umubiri ugira igihe ugashanguka wa muhamagaro rero karemano iyindi mihamagaro yose ishingiraho twabivuze ni urukundo uru rukundo rwigaragariza muri roho no mu mubiri ntabwo wavuga ngo urukundo ni bya roho gusa ni n'iby'umubiri uwabitwara rero intambike yavuga ko umubiri utazi guhumurirwa n'urukundo ko umubiri utazi gusangiza abandi urukundo ntabwo ari byo aho ni ukwibeshya ahubwo ni uko twebwe tubigoreka kenshi tukabigoreka tubizi tubishaka kubera inyungu n'amarangamutima n'ibyo ubungubu basigaye biti numva nshaka ariko ubundi n'umubiri uzi gutanga urukundo uko twawirezemo uko tuwemerera ukagendana n'ibyifuzo bya roho turabizi uko Paulo Mutagatifu abibwira Abanyagalati ntabwo ari uko umubiri waciriweho iteka ryo guhora mu bitagira shinge ahubwo ni uko tugomba kuwufasha muri biriya byanyorohera nyorohera mubiri we kugira ngo tugendane n'ibyo roho wa nyagasani abwira roho yacu wa muhamagaro rero karemano urukundo rwigaragariza muri roho no mu mubiri ntitubitware rero intambike ngo umubiri ntabwo uzi guhumurirwa n'urukundo umubiri dukunze kushinja amarari y'amoko menshi n'ubusambo nyamara ni utuma urukundo rwacu rwa muntu rugaragara inyuma nk'uko mutagatifu papa Yohani Paulo wa kabiri abivuga muri ruriya rwandiko familiaris consortio ingingo ya 11 iyo urebye neza rero amateka y'urukundo rwa muntu mu buzima bw'abemera Imana urwo rukundo uwo muhamagaro rusange iyo wikujijemo iyo rukuze rugomba gutanga umusaruro maze rukagaba amashami abiri
ishami rya mbere ni inzira y'ugushyingirwa ishami rya kabiri ni inzira y'ubusugi bweguriwe Imana ntabwo wavuga ngo kimwe kiraruta ikindi mu buryo wenda bwo gushyira ku munzani kuko zose ni inzira zo kwitagatifuza nubwo tubivuye nk'uko abakurambere bacu babitwigishije cyane cyane mutagatifu Agustini n'inyigisho za y'ubusugi bweguriwe Imana tutagombye kunyura kuri ba intermediate ariko zombi ni inzira zo kwitagatifuza ugushyingirwa n'ubusugi bweguriwe Imana ari ubusugi butuwe Imana ari ugushyingirwa Imana ihaye umugisha byombi ni uburyo bwo kugaragaza ukuri ukuri uburyo butaziguye k'umuntu yaremwe mu ishusho ry'Imana ubusugi bugaragaza iyo shusho ugushyingirwa kukagaragaza iyo shusho birumvikana ku buryo bunyuranye kandi bwuzuzanye ni nayo mpamvu rero uko umugabo yiha umugore abo bashakanye mu mubonano mpuzabitsina nta wavuga ko ari igikorwa cy'umubiri musa ni igikorwa kireba umuntu wese ndavuga umuntu dans sa totalité wenda tugire tuti umuntu wose uko yakabaye uko icyo gikorwa kinogera umubiri ni nako kinogera umutima byumvikane neza rero kumufasha Imana yahaye Adamu ntabwo ari igikoresho cyo gushimisha umubiri gusa ahubwo no kuzuzanya mu ngeri zose z'ubuzima zaba iz'imibani zaba izimba mutima n'imva mutima byaba n'umubiri byaba mu bwenge kuzuzanya mu ngeri zose z'ubuzima bwa muntu urukundo rero rw'abashakanye nirwo rurumbuka imbuto z'urubyaro rubyaro rugamije kungura isi abantu bashya bayivugurura urubyaro rugamije kuba abayoboke b'Imana no kuba intumwa za Yesu Kristo ni ingabire ni nishingano rero umugabo n'umugore bahawe n'Imana uko tubisoma mu gitabo cy'intangiriro umutwe wa mbere umurongo wa 28 ni mubyare mwororoke mugwire mutegeke isi ni ingabire ikomeye Imana yihereye isi kugira ngo ihore yiyuburura igikorwa rero kiva mu buzima bw'undi muntu kirenze kure inyota iba mu mubiri wacu wa muntu n'amarangamutima yayo rero nako n'amashagaga ya ni urukundo rw'umutima rwigaragariza mu mubiri ndetse bombi bakaba biteze kurinda indangagaciro zose z'ububyeyi bahereye ku mbuto bibarutse umubano ushingiye ku buzima n'urukundo n'Imana yawugeneye ntabwo umuntu yabigore kuko ashyize imbere ibyo yifuza oya dore ahubwo uko Imana yabigennye mu nama nkuru ya Kiliziya yabereye i Roma Vatikani ubwa kabiri iyo nama nkuru yatangijwe muri 62 maze isozwa na Papa Paulo wa gatandatu muri 65 haciyemo n'agahe k'akaruhuko cyane cyane ko Papa wari uyitangije Yohani wa 23
yitabye Imana bikaba ngombwa ko batora umusimbura we rero nakundi musimbura wa Petero mu byo iyo nama nkuru yize byinshi kandi hari abantu benshi barenga ibihumbi bibiri byari bigamije guha Kiliziya umurongo uko Imana yabigennye kugira ngo mu bihe bikomereye isi twari tugeze n'icyo gihe Kiliziya ikomeza inshingano yarazwe na Yesu nta kuntu rero iriya nama nkuru itari gusobanura kurushaho imyumvire ku rugo n'umuryango cyane cyane ko muri ibyo bihe indangagaciro z'urugo indangagaciro z'umusabano mbonezabitsina byose byari bitangiye kugorekwa ku mugaragaro barasesenguye rero kubera ko imyumvire ku rugo n'umuryango byari bitangiye kuvogerwa by'umwihariko maze batabara by'umwihariko ubusugire bwo gushyingirwa n'ubusugire bw'urugo bw'umuryango 47 y'ibyavuye muri iyo nama nkuru mu nyandiko Gaudium et Spes byishimo na mizero bayihaye inyito igira iti ugushyingirwa n'umuryango mu isi ya none erega turi muri iriya myaka ya za 60 ibibazo biriho ubu ngubu ntabwo ari ubu ngubu bivutse basanze rero umuryango ushingiye ku gushyingirwa waravangiwe n'ubuharike waravangiwe n'icyorezo cy'ubutane erega yo n'amagambo bakoresheje icyo gihe icyorezo cy'ubutane inangaha wenda turavuga ngo ni ibintu bishyashya ariko hari ince zimwe z'isi byari byarabaye icyorezo icyo gihe hariho n'ikindi cyorezo cy'inkundo zidasobanutse dore ko ubusambanyi bwari bwaratangiye kuba uburenganzira ni uburenganzira bwo kwishimisha mpfa kuba nabyumvikanyeho na mugenzi wanjye nguko uko se kibi agoreka ibintu ahereye ndetse banasanze kandi n'urukundo n'ubwikunde egoism rukinagazwa n'umuco wo kwishimisha utitaye ku nshingano wahawe utitaye no ku buzima ndetse akenshi nubwo abantu kabuhutaza hedonism ari nabyo byatumye hashakishwa uburyo bufutamye bwo kwirinda inda zidateganyijwe n'ibindi kwirinda inda zidateganyijwe byaje no kuvamo umuco wo kwirinda umwana akaza ari nk'ikinyago biragaragara rero ko byari ngombwa kongera kuvuga ku mugambi w'Imana ku muryango n'ubutagatifu bwo gushyingirwa umuryango utangiriramo ingingo ya 48 ya Gaudium et Spes irabisobanura igira iti abiyemeje kubana ubuzima bwabo bwose bagasangira byose mu rukundo umuryango baremye ukagengwa n'amategeko Imana yawuremanye iyo tuvuze kugengwa n'amategeko amategeko ava ku Mana kenshi usanga umuntu mu isi ya none ayabonamo nk'ikiziriko kimubuza ubwigenge ntabwo ari byo
amategeko nkuko tunayazi muri Bibiliya aya mategeko 10 y'Imana nubundi nitwe twayise amategeko ubundi namagambo 10 kandi ijambo Imana ivuze ni ijambo ribohora ni ijambo rimurikira abantu n'amategeko Imana yashyizeho kugira ngo tugendere mu rukundo umuryango waremewe kandi waremanywe ntabwo ari amategeko yo kuboha ni amategeko kubohora bityo uyagendeyemo akaba ari we muntu wigenga nyabyo koko muri ayo mategeko rero icya mbere ni isezerano umugabo n'umugore bagirana imbere y'Imana ibaha kandi kabahaza urukundo nyarwo maze kubera urukundo rukomeye n'ubwigenge bw'umutima n'ubwenge iryo sezerano rikaba igihango kibanywanya akaramata iri sezerano ntabwo rigomba kuba amaco yo gucubya inumva nshaka iyo bigenze bityo aho ngaho uri mu mugambi wawe ntabwo uri mu mugambi w'Imana kandi umugambi wawe urakuka niwagira amahirwe ukagarukira Imana utimana ngirira impuhwe kandi ni umunyambabazi ko tumuzi tukongera tugatangira bundi bushya ariko yugumye mu mugambi w'Imana imihengeri yose irahita ariko ntabwo umuryango wanyu uhirimana n'iyo mihengeri iri sezerano rero nongere mbisubiremo ntabwo rigomba kuba amaco yo gucubya inumva nshaka dore ko muri ibi bihe si ya none ngo umuntu aba akeneye ka pasi munyihere pasi pasi ni ukuvuga iki umuntu ushobora kujya gutereta nuko akancubiriza ibingurumanamo akankiza agasunga nuko ubundi tukaba tubyaranye abo ngabo oya abashakanye ubwabo ntabwo bakwisanzura bavuga ngo ni iby'imiri gusa n'abana babavutseho ntabwo baba bagikunzwe uko gasonga bibaye ibyo kumva ngo nanjye ndaha umubiri wanjye icyo usaba kandi ingo nk'izi ngizi nta n'umuganda ufatika zishobora guha isi yacu mu iterambere ryayo ari ubungubu no mu bihe bizaza ibi rero kunyuranya n'umugambi w'Imana ubizi kandi ubishaka nuko uyu mugambi utwanditsemo ibyo kiliziya yigisha birumvikana no gusubiramo no guhugura no gufasha abantu kumva ko koko ari cyo Imana yifuza ariko ubundi iyo umuntu wese yisuzumye atibera akisuzuma ashaka kumenya koko muri Bibiliya mu gitabo cy'intangiriro umutwe wa kabiri umurongo wa 24 dusomamo ngo nicyo gituma umugabo asiga se na nyina akizirika ku mugore we bakaba umubiri umwe umugabo ntabwo asiga se na nyina kubera ko bamushyizemo umugozi ngo nahaguruke nagende oya bimwiviramo gusiga se na nyina ntabwo ari uko bamwirukanye ngo hoshe igenda dore urashaje yego ntikabura ko bamwibutsa bati ese uko ntacyo wibwiriza ariko ntabwo baba bamwirukanye si yo mpamvu muri ibi bihe by'akana kamwe cyangwa se tubiri
hari naho bifuza ko ariko yagera aho agiye kurwubakira bagasanga agomba gutaha iwabo kuruta uko atahiwe bityo rero bibazo nk'ibi turimo umugore na kera kose na nyirabukwe ntikaburaga ariko ubu ngubu ho aza ari ishyari ishyari rero yatabaye ishyari gusiga se na nyina ugasanga umugore ukamwizirikaho kubasiga ntabwo ari ukubanze nk'uko nyine bikwanditsemo ugomba nawe ubwawe guhaguruka ukubaka urwawe n'umukunzi Imana yakweretse ukamukunda ukamukundwakaza maze urugo rugakura rugasagamba ukibaruka abana nabo bazibaruka abandi bityo ibisekuru bigaha ibindi kwizirika ku mugore we cyangwa kwizirika ku mugabo ni amahitamo ye kandi mu bwigenge ntabwo ari inzara zibimufashijemo ni urukundo rukwanditsemo rwagize imbaraga zihagije zikuzitura ku bindi byose ntabwo ushobora kwizirika ku muntu mwene rubanda utabanje kwizitura kubitari we kandi bishobora no kukubuza kumwizirikaho koko akaramata urabanza rero ukizitura ku bindi byose wakuriyemo kandi wakunze maze ugahitamo umwe nawe uguhisemo maze mukibanira akaramata kuba umubiri umwe si ukureka kuba wowe ni uguha undi umugabo wawe cyangwa se umugore wawe ukamuha umwanya munini mu buzima bwawe mukubakira hamwe muri kumwe mubana kandi noneho mukagendera mu cyerekezo kimwe icyo cyerekezo kimwe ni cyerekezo mwashishoje neza muri hamwe niyo mpamvu hagombye kuba igihe gihagije koko cyo gushishoza urwo rukundo niba rugejeje igihe rwarakuze ngo ruhitemo koko uwo muhamagaro wo gushaka cyangwa se kwiyegurira Imana kuba abantu babiri rero bahinduka umuntu umwe ndacyari kuri rya jambo twumvise mu gitabo cy'intangiriro ngo niyo mpamvu umugabo n'umugore bahinduka umubiri umwe umugabo asiga se na nyina kuba rero abantu babiri bahinduka umuntu umwe ni igitangaza Imana yikorera ubwayo ishingiye ku rukundo umugabo n'umugore bagaragarizanya maze bakageraho bumva ko umwe yaremewe undi umwe yaremewe undi kuba munyuranya mu bitekerezo kuba mushobora wenda kumva ibintu ku buryo bunyuranye ntabwo ari icyo cyatuma umuntu avuga ngo ntabwo yaremewe jyewe ahangaha s'agit pas d'une fusion ou d'une confusion oya ahubwo complementarité kuzuzanya si byiza ko umuntu aba wenyine aka kajambo ni keza cyane ntabwo ari byiza ko umuntu aba wenyine murumva ko Imana irasubiza icyifuzo kiri muri muntu cyo kubana n'undi kandi ntibabane bya bindi by'uko hari ubwo bavuga ngo ni nko kubana niga kubana n'undi wibonamo nawe akakwibonamo kandi akaramata igitabo cy'intangiriro umutwe wa kabiri umurongo wa 18 kuba umubiri umwe rero
n'umuntu yahise nawe abitangaza mu byishimo byinshi yumvise ko ari na byiza abyiyumvamo abyibonamo navuga ko yatanze ubuhamya uwashaka ndetse yanabyita umutoma wa mbere mu mateka y'isi umugabo ariyamirira niko bibiri ivuga umugabo ariyamirira arishimye aranezerewe arumva noneho ko iremwa rye rishojwe nuko aravuga ati noneho dore gufuka ryo mu magufuka yanjye dore umubiri wo mu mubiri wanjye azitwa nyiramuntu kuko avuye muri muntu azitwa umugore kuko mu mugabo ariho avuye igitabo cy'intangiriro umutwe wa kabiri umurongo wa 23 nta bumwe rero burenze kuba igufwa ryo mu magufwa ya ntaka kuvuna ruseke ushobora se kumubwira uti nta kibazo ntacyo mbaye ni ruseke ni igufwa agize atya se akakoboraho impfundiko wamubwira uti ntacyo mbaye ni inyama ivuyeho aya mene muntu mene muntu yarabyumvise ni nayo mpamvu yiyamye atyo agenda avumbura kuko imwanditsemo ubwo bumwe rero bukomeye kuriya nicyo cyagitangaza navugaga imana yikorera ihereye ku rukundo rukeya tugaragariza uwo muremyi wacu maze akarutugwiriza ni ingabire iri mu gikorwa nyirizina cyo kurema ingabire imana ubwayo yishyiriye cyo kurema muribuka wasoma bibiliya by'umwihariko mu isezerano rishya igihe abafarizayi basanze yesu bakamubaza niba byemewe kwirukana umugore ku mpamvu ibonetse yose mwumve namwe icyo kibazo ngo ku mpamvu ibonetse yose yesu yarabahindukiranye ababaza ibyo basoma cyane cyane ko bazi ko bagomba kumenya ibintu ngo bamenyeshe abandi bazi ko bategujwe azi ko bategujwe kugira ngo bakire umucunguzi naza mwasomye ngo iki arabibasobanurira ko mu ntangiriro umuremyi yabaremye ari umugabo n'umugore ndetse anagerekaho ati niyo mpamvu umugabo asiga se na nyina maze agasanga umugore bakaba umwe akamwibumbiraho bakaba umubiri umwe agerekaho ati bityo rero icyo Imana yabumbiye hamwe ntihakagire ugitandukanye Matayo 19 guhera ku murongo wa 4 bakristu bavandimwe namwe mwese muteze amatwi iki kiganiro umugambi w'imana yesu kristu arawuhamije ubwe mu isezerano rishya abisubiyemo dore ko n'ubundi agira ati ntabwo nazanywe no guhindura ahubwo nazanywe no kuzuza arabyujuje atwumvishije ko urugo umuryango n'ubuzima bibukomokamo byose birema nta muntu rero ushobora kubigoreka uko ashatse atigometse ku mana niyo mpamvu natwe dusabwa guhora twihugura ngo tumenye koko icyo imana yifuza muri twebwe ariko by'umwihariko tugafata igihe gihagije
cyo kwisuzuma cyo kwireba niba uwo mugambi w'Imana koko tubaha muri twebwe. Umugambi w'Imana ku muryango n'ubumwe. Umugambi w'Imana ku muryango n'ukungura isi abantu bashashe. Umugambi w'Imana ku muryango n'ukurera ukarerera isi abayo bose wumva kurerera Imana. Umugambi w'Imana ku muryango n'ugufasha ukumvisha ko wowe mugabo wowe mugore n'abana muri kiliziya ntoyi ha handi Imana isingirizwa ha handi hatanga ubuhamya ko iyi si yacu ifite uwayihanze kandi ifite naho ayiganisha. Amaherezo yacu ni ukuzabana n'Imana maze urugo ruzima rukaba koko ahantu Imana ituye, bityo umwana uvutse akabanza agasamirwa mu rukundo agatwitirwa mu rukundo akavukira mu rukundo agakurira mu rukundo, bityo bityo rugasagamba maze isi yacu koko igahinduka inshyashya igahinduka koko ubwami bw'Imana twiteguramo kuzataha ijuru. Tegera ngo rero nsoze wenda mu kiganiro twagirana nkubaza ibibazo aho ntashoboye kuvugaho mwabaza, ariko nanjye ntabwo ndagatebuka ibisubizo ushoboye noneho kunyunganira nawe akanyunganira tukubakira hamwe koko ikiganiro gishobora kudufasha. Murumwe twana twanye n'abarazuruko murarugire intego mwese aho mujya hose rubabere umutako mwiza uwo rubarangarama mwari nani biragire ikibaka uzabona ibibagora bishaka gutambamira urwo rukundo murare maso hatagira umwanzu bacamo icyanzu murakomeze mutwaze ntabwo nzabahana nzahorana namwe simuri ibibarwanya wa mwanzi w'icyatwa ujya uwakurura mu cyaha bitijanja mwimure mure mwimure naratsinze n'imikurukundo ntiyagire ikibaka twanjye n'abarazuruko murarugire intego mwese aho mujya hose rubabere umutako mwiza uwo rubarangarama mwari nani ntiyagire ikibaka muri zira
cyane cyane mumenye kundarumanya wanje niba guhina kanumusanga nukabikawe uyu mpamagara nanjye nze tujye tujyana ashira imisa zingurura umure niba kanusanga ari buryo umuhunga ujye unyamaza nkuvure na urumu muhumure naratsinze ni mikuruku ntiyagire ikibaka twana twanjye n'abarazurukundo murarugira intego mwese umujya wose rwabera umutako mwiza uhora ubarangarama nkwari na nijoro ntiyagire ikibaka cyane munyiga intambwe mumenye ingendo muraze neza mutikanga nk'abanyabwoba mwikamatana icyeza mukurikira icyiza mufatane urunana musange mukeye mwizirwe muberwe nzakomeza mbarinde nzafata mu mugongo muhumure naratsinze ni mikurukundo ntiyagire ikibaka twana twanjye n'abarazurukundo murarugira intego mwese umujya wose rwabera umutako mwiza uhora ubarangarama nkwari na nijoro ntiyagire ikibaka